Only who? Hold us a defense. Umeze ute se nigga? Ndareba nawe warabaye umuhobabo nkanjye pe. Inzira man yaranyishe. Uri kwicarana phone ingana gutya? Wabyihoraje sha man, nanjye iyi ngiyi man ntabwo nayigurisha. Oya, ka tujye gusumbisha uyu munsi ko wakintu. Uzi ko nawe noneho ntakigenda. Ubwonko bwo se? Yalla, yeah. Narabwiye tugende, tugende. Tugende ndaga. Umeze gutya. Only Aya, aya, reba na cyase kimwe kiramamagara man. Gikupe man, gikupe. Oya, reka nyitabe. Allo. Ariko ntukaza nawe ngende ko wowe wanyimye nta. Yo yo yo, ya kenko yanjye iri hehera? Fresh. Neza no. None se umwe wese atashumbishije ahera. Tujye muri ka gasoko kariya nyine. Kagasako babana tugereho. Ingoma. Sha aro nambabaje gase. Abantu we tujyana umuzigo ku isoko. Wapi se kubera Yesu Kristo amanyika nawe bareka kaga kusana nijoro. Wenda kuvuga ngo tujyane umuzigo ku isoko ukabyanga. Bari telefone ngo nzabona iyi. Aya, ariko uribona mu isoko ntizirimo. Asa What do we have this? nk'uwo kawushyimba. Yego bizakura. Ni fresh, abahungu, ni fresh man. Umva. Uyu muzigo se? Uzanye umuzigo. Kandi rero man, reba man. Ni oji. Umuzigo ndagasike nitanje hano. Tuvuganeho kapo, tuvugane. 400. 40. Zana hano sha. Wowe uri n'umukene. Wowe uri n'umukene. None se jama murananira mwe? Abazana ubwo buhuru. Ubwo bukerikeri. Ntabwo nyuma itabi sha. Umva se man. Kagiye gapo. Twivuganira agaya. Ah, iyi ni 40. 40 ndaguha gitanu gitatanu. Ah, wowe uri mu nzira. Wowe uri mu nzira. Wowe uri mu nzira. Gitatanu cyawe uragicyura. Urashaka 30. Umva se. 30. Anywe 15 cyo kora kugira wumve ko ndi gahunda, mfite gahunda. Urimo uracyaza ugeze Umva mu se. cya kabiri cyayo. Ase wa wezamuka. itondere urumva kambanza nanareba iyi telefone ariko iracuranga. Geragera wumve. Banza naracuranga no. Geragera wumve. Iranahamagara. Iyi telefone ntabwo icuranga hano. Emeze iki ni agahinda. Marira Umva muntu. jama. Marira. Gira ndagaze, umva se. Urayongera. Cya ndayongera pe. Urashyira angahe? Urashyira angahe? Ndashyira mu umuveni wanjye cyo kora. Aha, Umuveni uraza. wanjye. Gira fene na Umva se. bitanu ta. Umuveni niwo magasa wenyine wenyine umuveni. Ko numva se uri hasi nawe. Umva se mane, we nuko magasa mane. Ntabwo uri nka wa wundi wampobeje. We mbwira, ndayaguha mane, umuveni wanjye. Aya ibiceri 400 ni ibiceri. Ariko urebye- Zana uwo muveni. Wowe nambaye neza ntabwo. Mani umva, wowe wigira ikibazo, we tugenda kwishyura nta kibazo. Uriya mufone ni uwawe? Telefone man ni yanjye. Ni yawe sima nese kiriya kenshi ikatanye mani. Reka tugende nta n'inshuti yanjye turakorana. Arakurya umuzigo wa kintu. Ntabwo yabinkora, turaturanye cyane. Muraturanye. Nagushe agashyamba agasambu. Uretse kanjye. nawe na so guhaye ubutaka agaruka inyuma akabujyana akapfuye. Ntabwo urayabinkora man, nanjye turaziranye. Wishingikirije iki? Turaturanye. Ubwo asigara ku ivi nyine ubu hamagara akatonda akatonda ze. Man, ntabwo yabinkora man, ibyo ngibyo njye ndamuzi neza uriya. Ahaha, jya aho ngaho urarikituba ngo utegereje boro. Ntabwo man yabinkora, nanjye ndabyizeye. Ibyo ni ukotsa ifu kapo. Ubwo agiye kuyazana mwebwe muze murebe. Akira n'ibyo imana. Waba ugiye nyine agiye kuyazana. Yeye mani uwo muzigo mani barawundiye wa kintu. Barawukuriye. Barawundiye nyine se wa mugo. Araka kurira shangiye kuko kwezi ikibanza nkakigurisha nkagurira phone none barayindi. Ariya telefone yari yawe. Wa mujama musigaranye mubigenza be. Yayitaye nose man, buriya bagiye kuwusangira. Kiwora sinazi ibiceri 400. Wabyaza ugira ngo zikurikira 20 we. Yabyara nyine ngo arana byinshi kuburana duke wari ufite. Aya man byibara ntabwo ibyo wabibwira. Byajyanye nyine oya kurira gutyo reka mbe nanigende sigaramo ushaka. Ayewe.